Yewe ikibazo cy'u Rwanda kizambika ubusa abategetsi b'isi. Perezida Macron w'u Faransa agiye gukora iki mu Rwanda? Sindeba ibiri ku mutima, sindi Imana, ariko ibikorwa bye birivugira. Ikibazo cy'indege yahitanye abaperezida babiri, abanyarwanda n'abafaransa. Macron amaze gukoresha imbaraga ze za politike maze urubanza rw'iyo ndege araruhagarika. Ibyo ntacyo bimubwiye, arashaka gushimisha FPR. Abanyarwanda benshi mu Rwanda no hanze yarwo barataka bamagana igitugu n'ubwicanyi bibera mu Rwanda. Ibihugu byinshi byo ku isi byamaganye imyifatire mibisha y'ubutegetsi bwa Kigali. Ese buriya Macron arazi abo agiye gusura? Arazi amateka y'igihugu agiyemo? Ndakeka ko atabizi, kubera ko byose abirebera mu ndorerwamo y'amabuye y'agaciro yo muri Congo. Niyo makosa ye, niyo mitego amateka ariho amutega. Ikibabaje nuko abikora mu izina ry'Ubufaransa. Ejo bundi Macron azaba yitabarukiye. Ayo makosa niyo mitego azabisigira Ubufaransa. Imbere ya Kagame, iyo Ubufaransa butaza gutatira cya gihango cy'ukuri n'ubutabera, ubu ntibaba bagaraguzwa gatozi na FPR. Ariko rero ntabwo mu izina rya diplomasi wahonyora ubutabera kariya kageni ngo bizanire igihugu imigisha. Kera na kare ku kibazo cy'u Rwanda, iyo Macron n'Ubufaransa baza guhagarara ku kuri n'ubutabera, ubu Ubufaransa buba bugenda buhagaze bwemye. Ariko kubera ko bahisemo inzira y'ibinyoma, icyo gihe ubwoba, ubugome n'ubugambanyi biza guherekeza icyo kinyoma. Imbuto y'ibyo byose rero ntabwo ari umugisha. Mwirirwe kandi muramuke. Ndabyibuka twari duteraniye ahantu bita Idetimorode mu Budage imyaka 25 irashize. Twari abahutu, abatutsi n'abazungu b'i Burayi ariko babaye mu Rwanda. Twarimo abihaye Imana, abapadiri, abapastori n'abarayiki. Twamaze icyumweru dusenga, dusabana. Ariko ku munsi wa nyuma habaye ikintu gisa n'igitangaza. Abatutsi baturutse mu Rwanda, bamwe bari n'inshuti zacu twari dutuye tuziranye, batubwiye inzira y'umusaraba banyuzemo muri Jenoside. Babivuga ariko nta nzika, nta rwango wumvaga mu mitima yabo. Batubwiye ubugome bwabakorewe hamwe n'ababo. Abahutu bari aho amarira atemba mu maso, bamwe bararira, abandi barapfukama bavuga bati abatutsi muri hano rwose tubasabye imbabazi kubera ubugome bw'indengakamere abacu babakoreye. Abatutsi bari aho bibagera ku mutima, maze bamwe barahaguruka baza guhoza no guhobera abo Bahutu, bababwira bati uwo mubabaro wanyu no kudusaba imbabazi bitugeze ku mutima. Bati rwose imitima yacu turumva iruhutse. Bati byongeye kandi Abatutsi natwe twagombye gusaba imbabazi Abahutu. Bati turasaba imbabazi kubera amabi n'amarorerwa abacu babakoreye mu mateka y'igihugu cyacu. Abazungu bari aho baratangara bati n'ubwa mbere twumvise amagambo nk'aya ngaya mu Banyarwanda. Bati nyamara natwe turasaba imbabazi kubera ko amahano aba mu Rwanda ku ruhande rumwe turi nyirabayazana. Bati rwose turasaba imbabazi kubera ko ibihugu byacu byateranye Abanyarwanda mu bihe bikomeye by'amateka yabo. Ibyo birangiye turicara turaceceka. Hashize akanya hari umuntu uhagurutse aravuga ati ibi ngibi bibaye hano ni igitangaza Imana idukoreye. Ati rwose twagombye kubishyira mu nyandiko tugashishikariza Abanyarwanda bene wacu kunamira akaboro ka buri wese, guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Iyo nyandiko twayise Confession de Timorde. De Timorde naho ngaho twari duteraniye. Mufite kuyisanga mu ndimi nyinshi ku rubuga rwayo confessiondedetimorde.com. Oh,
confessione di Timorde. Bamwe baratabarutse. Murambasabira ngo Imana ibahe iruhuko mu bayo. Igisohoka mu mpera z'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu yakiriwe ku buryo butandukanye mu Bahutu, mu Batutsi no mu Banyamahanga. Ubwo bamwe bayishimaga bati niyo nzira nyakuri u Rwanda rwagombye kunyura, abandi barayirwanyaga harimo abapadiri n'abasenyeri bamwe. Hari n'abambwiye ngo kuri Radio Rwanda icyo gihe batangaje konfesiyo y'Abahutu iy'Abatutsi barayihorera. Rwose ndemera ko iriya konfesiyo y'Idetimorode ifite kubera Abanyarwanda inganzo y'ubwiyunge, bakava mu kangaratete ko guhora bitana ba mwana imbere y'amahano yabaye mu Rwanda. Wigira ubwoba bwo gutega amatwi akabaro kundi maze ureke kakugere ku mutima. Nawe kandi wigira ubwoba bwo kuvuga akabaro kawe nta rwango nta nzika. Wigira ubwoba bwo gusaba imbabazi abo wakomerekeje. Niba kandi abo bakomerekeje baritabye Imana kandi ukabana n'abantu bagifite ibikomere ku mutima, wigira ubwoba bwo guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Wowe undeba kuri iyi video muri aka kanya, ndakwinginze ngo wohereze iyi video ku Banyarwanda bose uzi. Ntukike ko ari amafaranga za views nshaka, dore ko amafaranga yaca ibintu muri iki gihe, ahubwo ndashaka ko Abanyarwanda twese twashyira imitwe hamwe tugashaka uko twahurira mu gacaca, maze iriya konfesiyo ikatubera inganzo twavomamo ibikoresho byo kubaka u Rwanda nyarwo no kwiyubaka ubwacu. Kubera ko uyu mwaka iriya konfesiyo izagira yubire imyaka 25, nzajya nza buri munsi duhurire kuri iyi channel bita Confession de Timorde kugira ngo duhanurane.